ibihe byiza kuri we dukomeje kubana gatanu kuri gatanu ndakwifuriza amahoro n'umugisha mu byirimo byose bitandukanye nkubwira ngo nimba bitameze neza humura bizagenda neza nago ariko bizahoca komeza ubane natwe ubisangize abandi urabuduhaye inkunga ikomeye byahandi ku bitekerezo wandikemo amazina ifuza ko tugusobanurira yaba wowe ubwawe ndetse n'abo muri mu rukundo risobanura n'amazina agezweho ushobora kwita umwana wawe wowe ugiye kwibaruka cyangwa ushaka kwita umwana wawe amazina agezweho kandi ajyanye n'igihe ushobora no kutubaza amazina yawe cyangwa inshuti zawe ukayamenya ukamenya imico n'imyifatire cyangwa n'ubusobanuro bw'ayo mazina ibyo byose bidusabe unyuze ahandi ku bitekerezo wandika amazina ufuza kudusobanurira tugiye kubageza iki kiganiro nitwa inshuti Jacques itsache papa buzima reka tugaruke ku mukunzi wacu dusabye ko tumuhuriza izina Patrick na Kevine Patrick ni izina rihabwa abana b'abahungu ifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini ku ijambo Patricius risobanura ukomoka mu muryango wihagazeho nobleman Saint Patrick ni umutagatifu wamamaye cyane ukomoka mu gihugu cya Irland kubera kuba umumisiyoneri wagendaga yamamaza inkuru nziza Patrick ni umuntu umeze nk'umutesi ukunda kuririmba ukunda kurimba no gusabana n'abantu bose ni umunyamahoro wikundira ibintu bikozwe neza kandi akabishimira ni umuhungu w'igikundira inyuma abakobwa bose baba bifuza gukundana nawe iyo akiri umwana Patrick usanga aba ari umuntu wikunda cyane kugira icyo yaguha bikaba bigoye iyo yiyemeje gufasha umuntu ibyo byose arabyibagirwa akiyegurira uwo nguwo ukeneye ubufasha ibintu bye byose biba birimo esthetique bikozwe neza kabone niyo yaba ari utuntu dutoya abandi batitaho we aduha agaciro kandi akadutindaho cyane iyo arakaye Patrick navuga yongera kuvuga ruko umujinyi urangiye yita kube ndetse nahakomoka no ku nshuti n'abavandimwe be kandi ibyo akorerwa naho abayumva yabikorerwa abashaka gukora ibintu bifite gihamya niyo mpamvu yirinda amakosa cyane akunda kubona amakosa ku bandi kuko we abayumva ko ibyo bikozwe neza buri gihe iyo ahawe inshingano azikora neza cyane ariko ashobora kugirana amakimbirane n'abo bakorana kuko abayifuza ko bakora nkawe tugarutse kuri Kevine Kevine ni izina rihabwa abana b'abakobwa rikomoka ku rurimi rw'ikinya Irland rikaba risobanura umukobwa mwiza ba Kevine bakunze kurangwa no kumenya gutanga amakuru bareba ibintu byose mu ruhande rw'izi batitaye ku ngaruka mbi bagira idushye bazi kubana n'abandi kandi babasha kumenyera vuba ni abantu bazi gufata ibyemezo batajya bapfa kwisubiraho ntago bajya bapfa kwirukankira mu bintu babanza gutekereza icyiza cyangwa ikibi bashobora gukuramo ni abantu bihariye umutima wabo ubukomeye kandi iyo bakira abana bababazwa n'utuntu duto duto kandi bakarizwa n'ubusa ni abantu babaho neza mu buzima bifuza kandi iyo bakuze bagenda bahinduka ukaba wakwibaza nimba ariwe wari uza akiri umwana bikakuyobera ni umuntu wihagararaho kandi uzi gufata ibyemezo utajya upfa kwirukankira mu bintu ubuze icyabashaka urukundo rwa Patrick na Kevine rurashoboka ku kigero cya 83% babaye bakundana kandi buri wese yizeye undi nawe ujya uhisha undi kandi buri wese abwira undi ikimuri ku mutima gusa hari ibintu bigenda bibaranga mu buzima bababayemo Kevine ni umuntu wihariye kandi utajya upfa kuvuga menshi kandi ufata umwanzuro akaba ari nako katapfa kumva Patrick ni umuntu ugira umujinya kandi uba wumva hari icyo ashaka mukunzi we Kevine ni umunyamahoro urombereje wituriza akicara hamwe agategereza icyo uzamuha cyangwa icyo uzamukorera Patrick ni wa muntu uba wumva yakundana n'umukobwa w'icyamamare kandi ugezweho kandi aba yumva bazungikanya muri byose Kevine ni umukobwa ugukunda kuko hari icyo akubonaho cyangwa hari icyo agukurikiyeho byaba imbere ndetse n'inyuma mu mico n'imyifatire ishobora kubikuranga iyo abikubuzeho ashobora kugenda n'umenye ko yanagiye Patrick ni umuntu ugira umujinya byoroshye bikaba bigoye kuba yakubabarira iyo hari ikosa wamukoreye Kevine ni umuntu biba bigoye kumubona agiye mu bahungu cyane kuko iyo yahisemo aba yahisemo aba yumva ari wowe gusa yaha umutima we ndetse mukabana mu gihe nawe mwubahana wakubaha Patrick ni umuntu wirukankira mu bakobwa kandi akagerageza uretse ko iyo yamaze gukundwa adakunda kubajyamo cyane ahagarariraho Kevine ni umuntu utagira gushidikanya muri we wemera ibyo abona ndetse n'ibyo akorerwa iyo babanye neza urukundo rwabo rwashoboka kuko bose ni abantu baca bugufi kandi bumvikana uretse ko Patrick ari wa muntu
urakara vuba mukongera kuvugana ari uko umujinya washize. Kevine ni wa muntu ushobora gukomeza akagusaba niyo yaba babaye akakwereka ko ibyo byabaye bishobora guhinduka ukababarira ndetse nawe akakubabarisha. Niyo mpamvu kuko Patrick ari umuntu ukomeza ibintu Kevin akiyoroshya bishoboka ko urukundo rwabo rwaramba cyane mu gihe bakundanye kandi bahanye n'umwanya wo kwitana naho bakabana neza mu rukundo rwabo rukazabageza heza. Nimba uri umunyamahirwe waragize amahirwe yo gukundana Patrick witwa Kevin, urukundo rwanyu rwashoboka cyane. Nimba nawe Patrick ukundana n'umukobwa witwa Kevin, nawe urukundo rwanyu rwashoboka. Usa mukunda ubukundwa kazi umuho urukundo nyarwo mu gihe ubona gukunda by'ukuri kandi yaraguhaye umutima we wose. Icyo nakubwira ntabwo wayoberwa umuntu gukunda by'ukuri, wowe Patrick cyangwa wowe Kevin. Nimba ubona gukunda kubeshya muri kuzaba n'undi muzahuza kandi mubane. Nimba ubona gukunda by'ukuri bana nawe urukundo rwanyu uzagera heza kandi rubabyarira umusaruro mwiza ufatika. Ndagushimiye wowe dukomeje kubana gatanu kuri gatanu nkubwira ngo aho uri hose hatandukanye mu byurimo ndakwifuriza isha n'ihirwe. Nitwa Rucuti Jacques Ensache Papa Buzima, komeza ubane natwe kandi dukurikire mu biganiro byose bitandukanye tukurarikira ikiganiro Ensache Talent Show tukubwira ngo tuzajya tubagezaho impano zitandukanye. Nimba nawe ufite impano twandikire tukugereho impano bashe kuyigaragariza abadukurikiye. Ciao ciao naho utaha reka tuzasubira utaha. Imana ikomeze ibandinye cyane ndabakunda cyane.